Aro Kimu. Na bana wambonera bo gwakazira. Ndabashaka akakanya. Sawa nuza kumamagara. Sawa naribi. Bitashakado. Kashagara masikana kamusita. Kumunda kakana gatega turutse hera. Kasha uri kumenyera uramuzi? Ndamuzi cyane kuko turanega. Nese sha ni wowe bita Kimu. Oya Kimu no wakondangiye. Cyana kireshya nk'ikiko yihene. Wowe terese tereshya nk'ikiko yihene ukaburashya ngita kurya imbata ubwo umare iki gihugu. Barakubyaye cyangwa barakubwaguye? Oya baranurasa. Ese sha ushaka akazi? Nagashaka se nyine ukubona naje kwifotoza. Ndabona n'ibyangombwa byujuje ntakusamba. Imana itaramo itanga tuke tutamarazo kumunaka kungunguru. Akazi kanda kame ubundi se nanga. Sasa rero kubera ko uri n'umwana ndagutangiza amafaranga ngaye baza ngo nangaye. Senga ni yonyine. Ariko ubundi kumwegera Okay, ndagwemba nkurikije akazi uzajya ukora. Ese ubona akazi naka, ako kazi naka, nako gutabona amazi cyangwa nako kwambara abantu. Nako kwambara no ku mihanda gusa. Ako bakora ubundi ndi inzobere. Sawa nta kibazo tuzara mu kazi je. Yo boss. Murandi kwambuka Nyungwe amana amafaranga humura yazanye subizi kari diros. Mura rwose Nyungwe ndi kurangiza kuyambuka. Ariko harakanganye. Mwe hafi namwe ndabizi haba hari n'ibisambo. Rebera ndagaske umushe gifungo gifite n'amafaranga bose nunda naye mushi Jezana gifite byose Ndafite byose akira nk'ibi ngibi ari byo ushaka gukora gusa niba wara hariya niba ari inyumba turi kureba ubwo maze goragoza Kana shara yo gutinza Sana wawe Sonda amafaranga wajya kuyatega mu kwasterera kamanze nambure nakiriye Teye turutse se ko witera nk'igitero. Katerega umishitano mu Sarani gifite byose Sasa niyo phone Sasa niyo phone Ako peti ko umuntu yakuretse Mo shindeiru. Nani? Why are you running? Musi rwose byakaza pe. Samba skora cyungura kawe tutikera kunda taye mutino wagira ngo bawanyore cyara cy'urusenda ko basabanda bari gumuriri. Biki? Shaka kunye bas. Shaka kunye. Abyera abanyarwanda umunsi rwose babaye mu rwose. Bamani. Imikino migabanya ho peti. Mundi nakonye kuva ka rufite uburaganya kuntu n'ubugambo bwa bwishi. Atiba batujyane kwa mama. Okay. Ariko ko mfite uburaganya. Sawa. Ako bosiranga musaba bageze sinakubwiye ngo n'umunsi rwose waturaburira. Se mukaya sa nkaho nawe ari kwibunza hano. Nta kibazo do. Ahubwo se kiri assist ndi kuramba.
namwiboneye ni umuntu namubonye aho ndacyambura gifite n'amafaranga reba iraho nuza kiba cyambura bose kira kintu kitendere yasibyaye reza kanze mbihisomo mu kanya gato Shaka dogo.